amasoko y'ibigeragezo ko ari atatu, hari ikigeragezo kiva kuri Satani, hari ikigeragezo kiva ku mana, hari ikigeragezo kiva kuri nyiracyo. Kwibuka iby'Imana yagukoreye ni imwe mu ntambwe ikomeye ituma umuntu ava mu kigeragezo yararimo. Kubasuhuza mu mwese mukomeje gukurikira Siribi mu magambo arambuye bivuga senga Imana, ririmbira Imana kandi bwiriza ijambo ry'Imana. Njyewe rero ubasuhuza nitwa Gakuru Janvier, hanyuma hano tukaba turi kumwe na pasiteri. Pasiteri mwatajya mutwibwira. Nitwa Sindayi Galaxy, umupasiteri mu itorero rya ADEPR. Umugabo ufite abana bane b'abahungu, turashima Imana. Pasiteri arakoze cyane. Ngira ngo mbere ko dukomeza ariko twatangira dusenga, pasiteri akadusengera. Mana, turagushimiye mu izina rya Yesu, tugushimiye umugambi wawe mwiza ku mwana w'umuntu. Iyo uri mu itangira ry'ibihe, ubona iherezo ryabyo, iyo mpamvu imigambi yawe itagiburizwamo. Turagushimiye uyu mwanya uduhaye, turasabye ngo dushyigikire muri iki kiganiro, izina rya Yesu Kristo. Amen. Pasiteri, ngira ngo twabatumiye hano kugira ngo tuganire, kandi twishimiye ko mwumvise ubutumire bwacu mukaba mwitabire. Turabashimiye hano kuri Siribi. Murakoze cyane. Yego, hanyuma rero reka twanzike ikiganiro cyacu. Tukaba rero dukomeje gushimira abantu bose bakomeje kutwereka ko turi kumwe hano kuri Siribi, kandi duha agaciro ibitekerezo byanyu mutugezaho. Niyo mpamvu rero twese kuganira n'umukozi w'Imana, pasiteri. Ariko ku kibazo gikomeye twifuza kubabaza mu by'ukuri muri uyu mwanya, dukurikije aho isi igeze, uburyo tubona ibibazo bihagaze, uburyo tugenda twumva intambara hirya no hino, tukumva mbega ku isi hari ibibazo byinshi. Ariko ndibaza, ubundi ijambo ryitwa ikigeragezo ni iki? Mu by'ukuri nka pasiteri, wasobanurira abantu ko ijambo ryitwa ikigeragezo mu by'ukuri ari iki? Murakoze cyane. Katubanza tubashimire ko mwadutumiye. Icyo cyizere mwatugire, natwe turakibashimiye. Ikigeragezo ni ikintu cyinjira mu buzima bw'umuntu kibangamiye ubuzima bw'umuntu. Ikigeragezo cyinjira kidakomanze, kiridumbutsa mu yandi magambo, ukabona kirinjiye kidakomanze, kikaba kiraje kikinjira mu buzima bwawe, kije kukubuza umutekano n'amahoro. Ikigeragezo kandi ntabwo umuntu aba yanagitumiye nyine, kiritumira kikaza. Kimwe nuko iyo kigiye kugenda utajyana impamba ubona cyagiye. Nicyo kigeragezo mu ncamake. Reka nabivuga gutyo muri iyo mpina amagambo. Ikigeragezo ni ikintu cyinjira mu buzima bw'umuntu kikabubangamira muri ubwo buryo. Ngira ngo aho ngaho nkurikije uburyo mubitubwiye cyangwa uburyo mudufashije kubisobanura, byatuma nibaza nti mbese mu by'ukuri ubundi imvano y'ikigeragezo ni iyi? Ubundi mu by'ukuri ikigeragezo gituruka he, kiza gute, niba gishobora kuza kizanye nk'uko umuntu atagihamagaye? Ngize amatsiko kwibaza ngo ubundi imvano y'ikigeragezo yaba ari iyi? Urakoze kumbaza icyo kibazo. Ubundi ikigeragezo kigira amasoko atatu. Amasoko y'ikigeragezo ni atatu, niyo y'ingenzi. Ikigeragezo isoko ya mbere ni kiva kuri Satani. Ko Satani ni wese w'ibibi byose, kiva kuri Satani. Ariko ikivuye kuri Satani gifite uruhengekerezo, kuko Bibiliya iravuga ngo murwanye Satani nawe azabahunga. Byumvikana ko iyo akurasheho cyangwa kugabyeho igitero gutyo mu buryo bwo kugerageza, iyo usenze mu gusenga biraneshika. Ikigeragezo kivuye kuri Satani kineshwa n'amasengesho. Indi soko ya kabiri ikigeragezo ni ikigeragezo kiva ku Mana. Ukabona kiraje, ariko Imana ibifite mu ruhare. Icyo ubwacyo ahanini kiba ari n'igipimo, kuko Imana ijya yemera ko bitugeraho. Hari umuririmbyi umwe wabiririmbye kandi ngo igucunda, igushakamo amavuta, aribwo buhamya bw'ejo hazaza. Hari igihe Imana rero ikireka ngo kize, ariko gifite iyo ntego. Icyo kivuye ku Mana cyo kiratangaje. Ntabwo cyo gikurwaho n'amasengesho, ahubwo gikurwaho n'icyakizanye. Kuko niyo wasenga iminsi ijana,
nubwo wasenga magana abiri nubwo itabaho ntabwo yo yakuraho icyo kigeragezo ahubwo icyo kigeragezo gikurwaho n'igihe cy'Imana ikishimisha cyane nuko iyo kivuye ku mana ari nayo imenye kubigenza bajya bavuga ngo iyo yari yo yakizanye cyangwa se hari abajya bavuga ngo yigukerereje iragutegera iyo kivuye ku mana rero yemeye ko kiza igukavaringa muri icyo kigeragezo narabyitegereje nsanga Imana ishaka kutwubaka neza itwubaka nk'aba banyamugi hari igihe ujya kubona ukabona abantu bakurutiriye ikibanza kibaza iby'icyo kibanza ariko imbere mu kibanza harimo harubakamo inyubako nziza izasohoka izatwikurwa abantu baka ikanugira amaso iyi Imana irimo ikubaka iri kwigisha muri ubwo buryo bw'icyo kigeragezo iragukavaringa ntabwo abantu bakubona ntabwo iduteza abantu haleluya iyi Imana irimo itwubaka ntabwo iduteza abantu niyo mpamvu ujya kubona ukabona mu kigeragezo ukabona umuntu arakomanje ati niza ibihumbi ijana kandi ubiheruka kera n'inkuru ishaje ariko kuko Imana yagukavarinze abantu bakakubonamo ubwo buryo ntibamenye kuri mu kigeragezo icyo rero iyi Imana imaze kubona icyo yashakaga muri icyo kigeragezo kiragenda kandi ukavamo uryoheye amaso y'abakureba cyangwa asunejeje umutima w'Imana indi soko ya gatatu n'ikigeragezo kiva ku muntu kuri nyiracyo icyo wizaniye Imana ntikigira mu ruhare rwo kugikuraho na shitani ntabwo ibyivangamo ahubwo wowe wakizaniye ni wowe uzakikuriraho wambaza ngo umuntu se yizanira ikigeragezo ati hari ibigeragezo abantu bafite bitewe na bubwabo bitewe n'imiterere yabo wenda urugero rumwe ndi buguhe hari famiye imwe umudamu yahoraga kubitwa mbega umugabo uko yatahaga yaramukubitaga mbega umusaya we waruryoheye iki mbega wagira ngo nicyo rero amuzaniye hanyuma bimaze kumurenga umubyeyi yigira inama atereka njye kubaza umushumbo ncumbye ajya kureba padiri aramubwira yabaga muri eglise katolike aramubwira ati nyakubahwa padiri imyaka yanjye yose mbanye n'umugabo uko atashye arakubita uko atashye arakubita nuko padiri aramureba arangije aramubwira ati niko bimeze ati noneho ati genda ugiye mu rugo ushaka akajerekani akabido keza umuntu yanyweramo amazi ukuzuza amazi meza yo kunywa hanyuma ukanzati umugore aragiye arakazanye arangije akagejeje aho padiri agahesha umugisha kwa kundi aramubwira ati ngaho genda ati umugabo wako yinjiye agikomanga ujye uhita usoma ku mazi uyashundike ati ntukayacire ujye uyajundika hanyuma umuhe karibu ati hanyuma ati uzambwire icyo gihe umudamu yaragiye amazi yashyiraho yakumva umugabo akomanze ati karibu umugabo mwiza akamuha karibu hanyuma agahita asoma ku mazi y'umugisha akajundika yego kugeza igihe y'amazi yashiriye amazi yashize atarabona urushyi kuko umugabo yaravugaga akavuga undi ntiyari kuvuga ngo acire amazi nuko agenda abwira padiri ati rwose ndagushimiye meruka inkoni cyagiye ukibaza ngo mbese ikigeragezo cy'uyu mugore cyari kivuye kuri shitani cyari kivuye ku mana cyangwa cyari kivuye ku karimi gasemera gasaya ari ibigeragezo abantu ari ibigeragezo tubamo ari twe tubifite mu ruhare ari twe twabyikururiye sinanakomeza navuga byinshi mfite ingero zitandukanye hari umwana wigeze kunsanga muri ofisi w'umukobwa rwose ukiri muto arambwira ati pasiteri atuhereye none ubu ngubu ati ngiye kureka akazi yakoraga akazi ko mu rugo akazi kamuhembaga ibihumbi cumi na bitanu mu gihe cye atakodeshejemo inzu ataguzemo isabune atagize gute ubundi byari bibaye arangije arambwira ati ngiye kukavaho byagenze bite arambwira ati ariko se pasiteri ati wigeze ubona umuntu urya rimwe mu cyumweru
Ndavuga nti birashoboka se ntibarabikwima atumva ati icyo nashaka kuvuga ati ni uko batama urushya rwo kujya gusenga ati banyemerera umunsi umwe ku cyumweru wonyine ati ubwo rero ati mu buryo bw'umwuka ati nk'uko umuntu agaburira umubiri ati niko bakwiye kugaburira n'ubugingo yes birumvikana ariko aravuga ati kubw'iyo mpamvu rero akazi ndagasezeye ndagiye ntabwo nzajya nza rimwe mu cyumweru ndagiye nirundumurire mu mana umwana w'umukobwa namureba nibwo nafashe umwanya wo kumuganiriza mwigisha gusenga amasengesho y'uburyo bwose ntabwo abantu basenga ari uko bari mu rusengero gusa ntabwo abantu basenga ari uko bagiye mu cyumba cy'amasengesho gusa ahuri ahukorera wasenga bikemera ugiye kuryama wafata iminota ukihererana n'Imana bikemera ikakumva nk'uko yari kukumva ugiye mu rusengero ubonye umwanya wo kujyayo n'isaba ariko utanawubonye koresha igihe cyawe senga amasengesho y'uburyo bwose nuko umwana w'umukobwa arankundira yumva impuguro kuko iyo ava kuri ako kazi ubukene yari kuzagira atewe n'ubushomeri bwari kuzamubuza ibihe byiza kuruta uko yabiburaga atagiye mu rusengero nugarukiraho ngaho ku masoko y'ibigeragezo twari tubabajije mu by'ukuri ese ikigeragezo kiva he giterwa n'iki twabazaga mu by'ukuri imvano y'ikigeragezo ariko mu buryo mubidusobanuriyemo numvise busobanutse ariko nibaza numvise mu by'ukuri ikigeragezo umuntu yakwitera nicyo numvise nsobanukiwe ndibaza mbese umuntu mu by'ukuri ni yabwirwa n'iki ikigeragezo cyavuye ku mana cyangwa kuri satani ibyo icyo kigeragezo umuntu yakibwirwa n'iki kugira ngo abone n'uburyo yakirwanyamo uburyo wasobanukirwa ikigeragezo ikigeragezo urimo rekanze kubyinjiramo mu kanya kuko hari intambwe zirindwi zo kunesha ibigeragezo intambwe zirindwi zo kunesha ibigeragezo ndumva nunkundira nizo mpita ninjiramo hanyuma uraza kumenya uraza kumvamo cyangwa se n'abaduteze amatwi baraza kumenya ubwo buryo bw'ibyo bigeragezo aho wakimenyera ngira ngo abadukurikiye murabyumva ko pasiteri agiye kutuganiriza ku ntambwe zirindwi zagufasha kunesha ibigeragezo ariko kugira ngo twinjire neza muri icyo kiganiro mu buryo bwimbitse nakwibaza ngo mbese noneho umuntu ni iki kintu yakora cyamufasha gusohoka muri ibyo bigeragezo ndatekereza ko kigendana n'izo ntambwe zirindwi zafasha umuntu kunesha ibyo bigeragezo muri make yego mu ntambwe zirindwi zo kunesha ibitugerageza niho nyine umenye kubisohokamo reka twihuse twifashishe ijambo ry'Imana ryanditse mu gitabo cya mbere cya Samweli turaza gusoma ibice 17 ndaza guhera ku murongo wa 20 ntabwo ndibuze kujya kure cyane y'iki gitabo haranditse ku murongo wa 20 ngo uko Dawidi asinduka kare mu gitondo asigira umwungeri intama ze yenda ibyo bintu aragenda nk'uko Yesayi yamutegetse arasukiraho bakikisha amagare aho ingabo zahigiraga zigiye kurwana nuko Abisirayeli n'Abafilisitiya birema ingamba urugamba rwerekerana n'urundi maze Dawidi abitse umurinzi w'ibintu umutwaro we aravuduka ajya mu ngabo aramutsa bakuru be akiganira nabo muri ako kanya ya ntwari y'umufilisitiya w'i Gati witwa Goliyati arasohoka mu ngabo z'abafilisitiya atangira kwiyamirira nk'uko asanzwe Dawidi arabyuka dusome ku murongo wa 26 aranditse ngo mase Dawidi avugana n'abantu bamuhagaze iruhande ati uzica umufilisitiya agakuraho Isirayeli igitutsi bazamugororera bate nashatse kwifashisha uyu mukozi w'Imana witwa Dawidi kuri uru rugamba rwahuzaga Abisirayeli n'Abafilisitiya bari mu kigeragezo deje ubwo turi mu kigeragezo Isirayeli iri mu kigeragezo cyo guterwa gitewe n'Abafilisitiya Dawidi ageze atumwe na se kureba abakuru be ageze ku rugamba asanga urugamba ruraho asanga Goliyati arimo ariyamirira
abandi nabo barimo barahunga barimo barajya mu myobo intambwe ya mbere yo kunesha ibigeragezo nukumenya imva n'imvano y'ikigeragezo nukumenya source y'icyo kigeragezo iyo utaramenya impamvu y'ikigeragezo utaramenya inkomoko y'ikigeragezo ntabwo kivaho abaduteza amatwi nagira ngo mbabwirire ijambo nimushaka muriceho akantu kakarongo iyo utaramenya inkomoko y'ikigeragezo ntabwo kivaho twatangiye tuvuga amasoko y'ibigeragezo ko ari atatu hari ikigeragezo kiva kuri satani hari ikigeragezo kiva ku mana hari ikigeragezo kiva kuri nyiracyo iyo wasobanukiwe mbere yo kwibaza iby'ikigeragezo urimo banza umenye ngo iki kigeragezo ndimo cyavuye kuri satani niba cyaravuye kuri satani jya mu masengesho senga mu gusenga biraneshega niba cyaravuye ku mana menya ngo ubwo iki kigeragezo kivuye ku mana ari igipimo ngomba kurindira icyakizanye ngomba kurindira igihe cy'Imana kikazavaho ariko ngasohokamo nta mwotsi unukaho kuko iyo cyavuye ku mana ntabwo gusenga ubwabyo bihagije ngo kiveho ariko gusenga ni ngombwa kuko iyo usenze mu gusenga iyo usenze ntibikivanaho ariko bigushyira mu kinya bituma utaneshwa muri icyo kigeragezo biguha izindi mbaraga zo kugera ku mugambi w'Imana ikivuye kuri nyiracyo iyo ukimenye ko ari wowe cyavuyeho urisuzuma ukamenya ngo iki kigeragezo nta ruhare ngifitemo niba ngifitemo uruhare rero ndagira n'uruhare rwo kugikuraho intambwe ya mbere ni ukumenya imva n'imvano iki kugerageza nibyo pastor tutararengaho kumenya imva n'imvano iki kugerageza ndagira ngo duhite tubitwarira rimwe n'icyo kibazo n'imizi kwabaza mu kanya ese noneho hagati y'ikigeragezo giturutse ku mana ndetse no kuri satani mu byukuri ibyo bintu bibiri umuntu yabashwe bitandukanye ate yabimenya ate tukira aho ngaho ubimenya uburyo cyinjiye kuguhesha kumenya aho giturutse ariko cyane cyane nk'abakristo mu gusenga nibwo umenya aho giko giturutse cyinjira ko cyinjira kidakomanze birasobanutse intambwe ya kabiri yo kunesha ibikugerageza ni ukumenya nyuma yo kunesha icyo kigeragezo ibizavamo niyo mpamvu Dawidi ageze ku rugamba yarabanje amenya ingororano arabaza ati none se umuntu uzica uriya mufilisitiye agakuraho Isirayeli igitutsi bazamugororera bati motivation ni iyi nuko iyo uri ku rugamba ukaba utazi ingororano ziri nyuma yo kunesha urugamba ntabwo urwana ntabwo ushyiramo imbaraga mu kururwana ariko iyo uzi ko nyuma yo kunesha ibikugerageza niyo mpamvu muri Yakobo handitse ngo gice cyaho cya mbere aravuga ngo hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo Imana ishimwe cyane intambwe ya kabiri ni ukumenya ingororano tubikiwe izo zituma twihanganira imibabaro izo zituma twihanganira ibitugerageza hanyuma intambwe ya gatatu reka yo tuyisome turasoma muri iki gice n'ubundi cya 17 ariko turaza gusoma umurongo waho wa 34 niyo turi busome haranditse ngo Dawidi asubiza Sawuli ati umugaragu wawe naragiraga intama za data iyo zaterwaga n'intare cyangwa idubo zigakura umwana w'intama mu mukumbi narahubukaga nkayikubita nkayiyambura mu kanwa kayo yamvumbukana nkayicakira kananwa ayivutagura nkayica nuko ubwo umugaragu wawe yishe intare n'idubu uwo mufilisiti utarakebwe azapfa nk'imwe muri zo Imana ishimwe cyane intambwe ya gatatu ni ukwibuka iby'Imana yagukoreye n'ibyo yakoreye abandi
Nibi byo yagukoreye bibaye bike ibuka ibyo yakoreye Alexi. Yego. Bikuremo umutima. Yego. Imana iracyakora. Dawidi amaze gutangaza ko yashobora guhangamura intwari y'umufilisitiya. Yego. Bahise bamushyira Sawuli. Mm. Bamugejejeyo Sawuli aramureba mugirira nimuwe. Aravuga ati kuri agahungu kumugenda. Abandi bo bari mu myobo. Abize urugamba bananiwe. Ese wowe bite byawe? Ubwo nuri kwiyahura. Dawidi aramubwira ngo ibyo si ikibazo. Aramubwira ngo reka mbanze guha ubuhamya. Aleluya. Aramubwira ngo njyewe umugaragu wawe. Hari aho nabaga ndi. Ndi mu ishyamba ndagiye intama za data. Iyo twabaga turi mu ishyamba intare yarazaga ikaza gufata umwana w'intama. Iyo yazaga naravumbukaga nkayicakira nkayicakira kananwa nkayikura mu mwana w'intama nkawuyambura. Ikindi gihe yaza idubu yaza nayo nkayicakira nkavutagura nkayica. Ubwo umugaragu wawe hari ibihamya mfite. Haleluya. Ubwo nishe intare n'idubu mu ishyamba uriya mufilisitiya namenya amakuru ko atakebwe azapfa nk'imwe muri zo. Arangije aramubwira ngo ngiye ku rugamba. Arangije ibyo ubwo buhamya iyo mirimo y'Imana yabanje niyo yamuheshe kumva n'imirimo yindi yayikora. Kwibuka iby'Imana yagukoreye nimwe mu ntambwe ikomeye ituma umuntu ava mu kigeragezo yararimo. Yaba ari twe baraha yaba ari n'abadukurikiye mu buzima bw'umuntu. Ubuzima bw'umuntu n'urugendo rurerure. N'urugendo rurerure ariko rurimo amakorosi. Muririmbye yaravuze ngo nyura mu misozi nyura mu mataba ahose niko harushya umutima ariko njya nsaba Uwiteka ngo amfashe ntatinye kunyumva. Hari ubuzima twabayemo hari ubuzima twaciyemo urwo rugendo rw'ubuzima ururambuye waba yaba inzira ndende. Ariko muri urwo rugendo twabonye mu Imana. Muri urwo rugendo twabonye mu imirimo y'Imana. Kwibuka iyo mirimo y'Imana yo muri urwo rugendo ni nka gisunika idusunika ituvana kuri esikariye twari dutinzeho tukinjira ku yindi. Ndaza kubasaba kuri iyi ntambwe tuze gufatanya kugenda uru rugendo. Tuze gufatanya kugenda uru rugendo kuko niba hari ikintu Imana idushakaho idushaka ko twibuka imirimo y'Imana. Mu minsi yashize Imana iherutse kunsura impa message ku itorero irambwira ngo nimbwire abantu bongere bibuke ineza yayo hanyuma bayiha amashimwe. Imana ikeneye amashimwe avuye mu bantu. Abisirayeli bajya kuva mu Egiputa mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri umva ni ibice 8 uhereye ku murongo wa 11 kuzana. Yabahaye inshingano cyangwa se yabahaye warning yabahaye yarababwiye ngo nimumara kurya mugahaga mukubaka amazu meza mukayabamo inka zanyu n'imikumbi bikaba bigwiriye muramenye ntimuzibagirwe Uwiteka. Irababwira ngo mujye muhora mwibutsa abana banyu iby'ibyo bihe. Yarababwiye ikintu cya mbere abantu turibagirwa nicyo cyatumye Imana ibwira Abisirayeli ababwira ngo ntimuzibagirwe umunsi mwavuye mu Egiputa. Kwibuka iyo mirimo ni intambwe ikomeye uretse ko ari n'ibinezeza Imana bigatera Imana gukora. Muri urwo rugendo njya nibaza njya ndugenda kuko hari imirimo y'Imana yakoze mu buzima bw'umuntu. Umuntu agitangira kumenya ubwenge hari ahantu yibuka. Nasomye ijambo riri muri Zaburi ngo ni ya 92:12 riravuga ngo twigishe kubara iminsi yacu uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge. Ndetse n'abaduteze amatwi ndabifurije gusengana namwe irisengesho. Imana itwigishe kubara iminsi yacu uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge kuko mu buzima bw'umuntu muri urwo rugendo rw'ubuzima habaho iminsi mu minsi. Habaho umunsi mu minsi. Habaho iminsi igira izina. Hari umunsi ugeraho ukawushyiraho full stop. Hari umunsi unyagirwa abandi izuba riva. Hari umunsi bwira abandi ari ku manywa museke utambitse. Hari iminsi twabayemo. Imana itwigishe kubara iminsi. Kwibuka ineza y'Imana, kwibuka iby'Imana yagukoreye nimwe mu ntambwe ikomeye.
ndese turibuze kureba ndaza gusaba batwumva baze gukora meditation niba urufate ibintu bitatu mu buzima bwawe wakwibuka ibyo ibyo anko ya yashobora ubyihorere nibyo yakoze ibyo tante yakoze ubyihorere ibyo dadi na mami bakoze bashobora ubyihorere ahubwo urebe iby'Imana ubwayo yaba yarakoze mu buzima bwawe ukavuga uti kindakibuka ni Imana yonyine yagikoze hanyuma uze kumfasha uyibwire ngo ndagushimye Imana ko wabikoze kwibuka iby'Imana yakoze mu buzima bwawe ni intambwe ikomeye ndaza kubasaba tuze kugendana urugendo rw'ubuzima hanyuma muri urwo rugendo rw'ubuzima tuze kwibuka iyo minsi tuze kubara iyo minsi hari iminsi wabaye impfubyi ukimara kwinjira mu bupfubyi wibwiraga ko ubuzima burangiye wibwiraga ko isi ishize wibwiraga ko nta hantu uzatera nta hantu uzagira ariko niwibuka iminsi yawe uraza gusanga Imana yarakureze ikakujyana mu ishuri yamara ko kujyana mu ishuri ikagukuza ikagushyingira ukaba wicaye mu rugo uribuka ubupfubyi nk'inzozi hanyuma uyibwire ngo Mana ndagushimiye ko wareze impfubyi zigapfa amen muri urwo rugendo rw'ubuzima uraza kwibuka ko hari igihe wagonzwe ugahita uhura n'ubupfakazi umaze gupfakara wibwiraga ko ubuzima bushize wibwiraga ko ubaye akabarore wibwiraga ko ugiye kuba umuti w'amenyo wibwiraga kuko wabonaga bubuditse bwije ariko Imana ikenterivona haleluya ukabona Imana irahaserutse uburambara igitenge ukaberwa ugenda mu nzira nta muntu ukuryanira n'inzara kuko Imana yagukavari Imana yakubereye maso ikeneye igushakaho iragushakaho kwibwira ngo Mana ndagushimye ko n'abapfakazi ujye ubabera maso aho umugabo ataruka haba niwibuka nikwigisha kubara iminsi uribuka ko hari igihe cyageze inzara igatera ukagira inzara ugasonza ukibaza ko kurya bitashoboka hari mwene data twigeze kuganira arambwira ngo yajyaga yibaza ko atarya umuceri ngo awuhaga hari igihe kigera inzara ikaza ukiziri ku mukanda ariko hari n'igihe kigera uribuka kwa n'igihe Imana yazanye stock yego noneho ukabona abana biwangije ubundi baransekeje barambwira ngo umuceri ngo barumva ngo tumeze nk'abari muri enterina umwana wari waje wajye umukuru aravuga ngo ameze ngo bimeze nk'abari muri enterina kuko ni muri covid ricyo cyari cyo kurya cyoroshye nabwo dushimira Imana ko yakiduhaye ariko kukirya buri munsi ukwezi kugashira batangira kwiramanda bati tumeze nk'abagiye muri enterina kandi abanyeshuri dore ko banatinye nuko hari kwibuka iby'Imana yakoze hari imirimo Imana yakoze ndugu hari imirimo Imana yakoze mu buzima bwawe hari imirimo Imana yakoze mu buzima bwanjye ibyo yakoze mu gihe cyashize na n'uyu munsi iracyahari ntaho yagiye kwibuka ibintu Imana yakoze n'intambwe ituma tuva ku mu bitugerageza ese pastor tutararengaho buriya mwabihuza mute n'imibereho yacu nk'abakristo muri iki gihe mbese murabona koko muri izi ntambwe murabona iyi ntambwe yo kwibuka imirimo Imana yakoze murabona ubutuyikurikiza ntambwe mutureberera uburyo twitwara buri munsi murabona ubutuyikurikiza koko iyo wibutse imirimo y'Imana ntabwo uvuze induru ntabwo ubona biracitse aho kubona biracitse ubona ibyo yakoze mu gihe cyashize hari ibintu Imana yakoze hari mwene data nibutse mu muryango y'iwabo amaze gukizwa baramwanze isaramwanga kumugaragara kugera ku rwego yumvaga adashaka no kumubona iwe arahamuca aratorongera aragenda ariko yari umukristo mwiza asenga Imana yibwira ngo Mana nubwo bimeze gutyo nubwo data nyanze nubwo imiryango inyanze asenga yari afite icyivuzo kimwe aravuga ngo Mana ndashaka kuzampa umugabane hari imigabane dufite tutahawe n'ababyeyi Imana itanga umugabane haleluya Imana igitanga umugabane kuko turi hano mu mujyi wa Kigali ntabwo duheshejweho n'ibyo ku isambu Imana ishimwe igitanga n'umugabane ariko we igihe cyarageze ise agiye gutanga imigabane ku bana aza kwiyungura ubwenge aravuga ati ni ntanga umugabane nkamwima
azandika kuko ni inshingano zanjye za cyo giye byari inshingano uretse ubu ngubu gutanga umugabane ku ayo umubyeyi aho umwana byo n'uburenganzira bwe aho bwafite ibinda mugomba arangije aramuhamagara ariko amuhamagara ari ukugira ngo atazamurega atazajya kurekarama arangije amuha ku rutare harahantu yari afite hari hashasha urutare runini cyane urwo rutare arangije aragenda atera umuyenzi hari yatera n'ahandi mbagoze azirangiriza kuri urwo rutare rwa rutare runini aramubwira ngo ndaguhaye nawe akira umwana yagize agahinda karenza ko yari kugira atahawe arangije araza ajya gusenga gusenga ni byiza gusenga ni intwari ikomeye arasenga muri uko gusenga imana yaje gukoresha sosiyete imwe yakoraga imihanda mu Rwanda barangije bibaza ahantu bakura amabuye ari karite bashyiraho abakomisiyoneri bagiye kureba babona muri urwo muri iyo saba kuri urwo rutare basanga ni amabuye ahwanye n'uko yifuzwaga barabahamagara barapima barareba barangije bamuhamagaye kuri telefoni baramubwira ngo watwemerera tugagura aya mabuye ari mu murima wawe yabyakiriye yiruka no kuvuga amafaranga ntago byamworoheye kuko yarindiriye we ayo bamugenera baramubwiye bati tuzaguhaye bamubwira amamiliyoni ari muri urwo rutare nuko arangije barayamuha bamaze kuyamuha ubu yubatse amazu binteye kwibaza urumva mwari mumbwiye muti Imana ikugiriye neza burya uraceceka ariko dufata urugero wenda nkaha mu mujyi wa Kigali hari igihe nkunze kubibona kenshi aho umuntu ahaguruka agiye gushima bamwe namwe kwa bana muryanira inzara kandi ari bagenzi be none ndibaza dufate nk'urugero wenda nk'uwo muvandimwe Imana yagiriye neza gutyo kandi tugomba kwibuka ibyo Imana yatugiriye ahubwo se buriya ntitwakabyibutse tukayishima niyo nshingano ni nayo mpamvu mubwiye ngo Imana yampaye message mu minsi ishize irimi ifitanye urubanza n'abantu bayo kuko ntabwo bari kuyishima irabikora nyamara bajya gusenga araza ati unsengere mfite ikibazo atunsengere mfite ikibazo Imana yamara gukora ibyo ikoze ntabwo abantu bagira umwete wo kuyishima Imana ifitanye urubanza n'abantu batari kuvuga imirimo yayo yabakoreye bivuze ngo ubwo mu ntambwe zirindwi zo gutsinda cyangwa se zo kubasha kunesha ibigeragezo urya muntu utashimye Imana yagiriye neza imukuye muri cya kigeragezo ntashime mbega ubwo twamubara nawe nk'uburi kwitera ibindi bigeragezo bimusubiza no mu kindi kigeragezo kuko iyo atibutse imirimo y'Imana adashoboye gufata umwanya wo kwibuka ineza y'Imana imbere shitana azana ibindi bintu bimwereka ko ejo ntahahari ariko iyo wibuka ineza y'Imana iyo wibuka imirimo y'Imana ubona ejo hahari kuko n'ejo harashize bo birumvikana cyane hanyuma ubwo ariko se mu byukuri ni mugerageze noneho mu bihuze n'uburyo bw'umubiri ndetse n'uburyo bw'umwuka mu byukuri ni buryo ki umuntu yakwiyumvisha ko mu gihe Imana imugiriye neza ntabashe kuza ngo ayishime abigaragaze Imana nayo inezerwe ivuga iti umuntu arampamije imbere y'abantu nanjye buri ubutanze akora kiri mwabihuza mute mu buryo bw'umwuka uburyo umuntu mu gihe Imana yamugiriye neza ntabashe kuza gusoza isezerano nawe ngaze ayishime nkuko mwavugaga muti Imana ifitanye urubanza nabo yagiriye neza ariko batabashije kuyishima mwabihuza mute mu buryo bw'umwuka buryo cy'uwo muntu koko ashobora guhura n'ibigeragezo mu bihe biri imbere ese wenda hari umuntu bibiliya wenda yabitangaho urugero ese wenda turagira ngo muhe nk'abantu uburyo bufatika kugira ngo twumve uko kuri ntabwo twinjiye mu mirongo cyane ya bibiliya ariko no muri bibiliya birimo hari abo Yesu yagiriye neza nuko barangije bose baragenda hagaruka umwe gushima aramubaza ati none se ko ari wowe ugarutse abandi bari he hari abantu Imana igirira neza bakajya kunezerwa muri iyo neza y'Imana ariko bakibagirwa kuza gushima Imana icyo twabwira abantu nuko uyu mwanya wo kwicara ugakora meditasiyo ukabwira Imana ngo Mana nyenda gushimiye ibi wakoze ni intambwe ikomeye cyane intambwe ya gatatu ni ugutera umugongo ibiguca intege usomye muri kuri uyu murongo
kwa mirongo itatu ndetse reka duhere ku murongo wa makumyabiri n'icyenda handitse ngo Dawidi aramusubiza ati mbese ngize nte aho nta yindi mpamvu amutera umugongo yerekera undi amen. Dawidi ageze ku rugamba kintu cyamutangaje nuko yabonye bakuru be yizeraga nabandi basirikare bakomeye bizi by'urugamba akabona bari mu myobo Goliyati yavuze induru yakwiyamirira akabona bose bagiye mu mwobo arangije yigira imbere ngo abaze bakuru be by'urugamba kuko nta yabonaga bakuru bari bo ari bwisange bagahita babaza arangije akibegera bamukubitisha bakagarawundi bamukubitisha amateka y'ubuzima bwe icyambere bahise bamubwira baramubwiye ngo mbese ubundi bwa butama wabusigende kugira ngo acogore kugira ngo aceceke kugira ngo agire ipfunwe nuko baramubwira bati turabimenyereye kuzi gushungera urugamba cyangwa se wibonekeza ibintu nk'ibyo ngibyo ngo nuko Dawidi abonye bigenze gutyo ngo amutere umugongo cyangwa se abatere umugongo yerekera undi gutera umugongo ibiguca intege ni imwe mu ntambwe ikomeye ikuvana mu bigeragezo kuko tugira abantu mu buzima tugira abantu badukubitisha amateka y'ubuzima bwacu kandi nkira ahangaha reka mbwira abadukurikiye baduteze amatwi uzirinde kurebera umuntu mu isura y'igihe harimo none kuko igihe kikubika mu gihe kikurindirije ikindi gihe ubuzima urimo none ntabwo ari bwo uzahoramo Pastor Subira mu magambo igihe kikubika mu gihe cyangwa se reka nkoreshe ijambo Imana irindira umuntu mu gihe imurindirije ikindi gihe nubisoma uzasoma urebe haraho Dawidi yageze Shimeyi aramutuka aramutuka aramwandagaza akajya ngo amwitegera kimukira n'ahandi akamutuka ariko Dawidi yarazi management y'ibihe yarazi kwiye bisimburana kandi no mu mubwiriza biranditserega ibice bitatu haravuga uko ikintu cyose cyagenewe igihe cyacyo hari igihe cyo kwishima n'igihe cyo kubabara hari igihe cyo gutera n'igihe cyo kurandura ndetse umubwiriza we yaje no kubivugana none hari aho yavuze ngo aho kugira ngo ube mu rugo rw'abaseka ngo ntaba mu rugo rw'abarira ngo kuko urugo rw'abarira ari rwo ejo ruzaba rurimo ibirori uzaba arimo ruseka nagira ngo mbabwire ngo igihe kikubika mu gihe kikurindirije ikindi gihe niyo mpamvu aho kugira ngo ntugaterwe ikibazo ukarebera umuntu mu isura y'igihe harimo kuko ibihe bimuhindukiraho tugaruke kwa Dawidi twari tugiye n'ahandi ariko gutera umugongo ibiguca intege ni imwe mu ntambwe ikomeye ngo nuko Dawidi amutera umugongo yerekera undi ibi uzabibonana umubyeyi umwe wahawe umugisha witwa Mariya Mariya igihe yari asamye inda y'umwuka wera atwite Yesu havuzwe byinshi abamufasheho ijambo ni benshi kandi koko ntiwanabarenganya hari igihe umuntu akubwira ngo nageragejwe cyangwa ngo bamvuze wareba ugasanga ikibazo si abakuvuze koko bakuvuze se koko ibyo bakuvuze si bamvuze bakuvuze nyine none si ibyo bavuze bahimbye ibyo bamuvuze ni ukuri niba yambara ipantaro icitse koko arayambara ndetse bwo ikibazo cyose nuko Mariya muri icyo gihe njya nibaza ngende umupasiteri njya nibaza ari nk'umukristo wanjye Mariya nkamuhamagara tukamushyira mu nama y'abadiyakoni tukamubaza iby'iyo nda afite arangiza agahita atubwira ngo reka burya ngo koko ngo inda ndayifite koko ngo ariko ntwite Imana ibaze Mariya arimo atubwira ngo twite Imana urumva ati umwuka wera yanjeho ati nuko ati twite Imana mu gihe cya Mariya habayeho uruvugo rurerure aho yanyuraga no mu muco wabo ntabwo byari byemewe bamuryaniraga inzara ngo nuko ageze igihe yumvise ahaza uruvugo ajya mu rukiga kwa Elizabeth ahoberana na Elizabeth bahoberanye yumva amakuru atandukanye n'ay'abandi bamubwiraga yumva imvugo itandukanye n'iyizindi
nasomye ijambo ejo bundi muri Filimoni rivuga ngo bibe bityo mwene data ubone mu mumaro mu mwami wacu unduhura umutima muri Kristo Yesu. Dukeneye abantu baturuhura imitima, dukeneye abantu muri ino minsi babanyamumaro, dukeneye aho ugenda ukaryama mu gituza cy'umuntu ukaruhukiramo. Nubwo ari bake ngo nuko Elizabeth arangije baraganira baganire yumva amagambo meza aruhura umutima ngo arasibira baraya amezi atatu, uzabisome muri Bibiliya ngo amara amezi atatu atarata kuko yateye umugongo uruvugo, yateye umugongo ibyamucaga intege. Ujye ubana n'abantu bavuga Imana neza, ujye ubana n'abantu bavuga imirimo y'Imana. Nubana n'abantu bavuga urucanege uzacogorana nabo, ariko nubana n'abantu bavuga ko Imana yishyura Minerval uzavanza ntabwo uzatoroka ishuri. Nubana n'abantu bavuga ko Imana igabura uzamenya ko ushonje none, ariko nawe Imana ihari ngo ikugaburire. Gutera umugongo urucanege ni imwe mu ntambwe ikomeye ituma uva mu kigeragezo. Niba mbakurikiye neza mu by'ukuri cyumvikana ni ukugerageza kubana n'abantu bafite iby'Imana yabakoreye kandi bikomeye mu bigaragara ibyiringiro, bafite ibyiringiro. Erega burya hari ijambo, burya nta muntu Imana niyikomeza kuko nta muntu ukomera ubaho, hakomera igiharimo. Yego, hakomera igiharimo, ndetse nta n'umuntu ukomera, ahubwo hakomera intebe yicayeho. Intebe yanjye y'igipasiteri ni nyihagurutseho nkagenda nkajya hariya muri turebe imbere, undi wayicaraho twamubwira tuti nyakuba pastor yakomera. Imana ibahe umugisha. Reka kuri iyi ntambwe tuyisoreza ahangaha. Imana ibahe umugisha. Ngira ngo pastor twabashimira cyane abakomeje gukurikira Siribi. Pastor atubwiye amagambo akomeye, ariko mu by'ukuri mu byumvikana ni ukugerageza kubana n'abantu bafite iby'Imana yabakoreye kandi bafite ubuhamya bwakomeza abo bantu baba mbega bari mu ibyo bigeragezo. Ngira ngo mu ntambwe zirindwi pasiteri ari kutuganiriza zafasha umuntu kunesha ndetse no gutsinda ibigeragezo, turimo kumva neza cyane ko aha dusoreje cyangwa se tugiye gusoreza iki gice cya mbere, ko tuzaganira tuzagira igice cya kabiri, ariko turi kumva neza ko tugomba kubana n'abantu bagomba bafite iby'Imana, bafite iby'Imana muri bo byiza yabakoreye. Bafite ibihamya by'ibyo Imana yabakoreye kugira ngo natwe babitugezeho tujye tubasha gukomera. Pastor, ngira ngo turabashimiye cyane. Murakoze cyane, namwe turabashimiye. Murakoze cyane rero, Imana ibahe umugisha.